Okay, Inzu iri mu karere ka Rwamagana mu ntara y'Iburasirazuba hano Nyagasambu muri metero 300 uvuye kuri kaburimbo. Inzu uba wigezeho. Inzu ni ibyumba bine, salon na douche imbere. Inzu ko zirangiye ibishwa miliyoni 12. Ibisanzwe rero iyi kampani irabamamariza inzu yenda ibikoresho byo mu rugo byo mu biro, harimo ibyo byine by'imitungo yimukanwa ndetse n'itimukanwa irimo aya mazu, ibibanza, amafamu yaba izigurishwa cyangwa izikodeshwa. Mwaturana kuri ya nimero 0785010312. Kuri ibijyanye n'imitungo itimukanwa tushobora kubarangira abaguzi cyangwa se tukabarangira aho ziri. Sobat mushaka kuza ari abaguzi cyangwa se ari abashaka kugurisha. Byose ni kuri Kiza Real Estate, aho unyura ukaduhamagara inbox cyangwa se ugakoresha WhatsApp kuri uwo murongo twabaye wa MTN 0785010312. Inzu rero twaberekaga ni yari Nyagasambu ari mu karere ka Rwamagana, hano mu murenge wa Gahengera, ariko aho twita Nyagasambu muri metero 300 uvuye kuri kaburimbo hari Nyagasambu. Inzu uba uyigezeho, inzu ikoze irangiye, amasuku yose, ibyumba bine, salo na dushe n'imbere. Murakoze, nakagaruka. Ni ya kampani rero yakomezaga ibereka izi nzu zigurishwa. Aho twari dutembereye hari aho twari baga cadastrée, izi nazo zisigaye mu nzu nke cyane. Ubundi nk'izi ntabwo zikipfa kuboneka ko ari amafaranga, ariko kuri aya mafaranga miliyoni 12 waza ukigurira inzu. Nagaruka rero, ni ya kampani ya Kiza Real Estate. Ciao ciao. Ese waba ukeneye kwamamaza, baza muri Kiza Real Estate. Hano kandi tubafitiye Shamiru Standard Solution, aho dukora amasuku, tukoza amazu, tugatunganya ubusitani. Dufite imiti yica imbere, imibu, ibinyenzi ndetse n'ibindi bitandukanye. Kiza Real Estate ku bufatanye na Gatera Offshore TV niho dushobora kukwamamariza honyine ibyo wifuza byose, kandi ukahabonera imitungo wifuzaga wari warayobewe aho wayishakira. Tugane tukwamamarize kuri Kiza Real Estate cyangwa se kuri Gatera Offshore TV, ubundi tugufashe kubona ibyo wari warabuze wifuzaga kumenya bijyanye n'imitungo igurishwa, ikodeshwa n'ibindi byinshi bitandukanye. Kiza Real Estate niyo yonyine mu Rwanda no ku isi yose yagufasha muri izo serivisi.